bakundwa, munyemerere mbasuhuze mu izina ry'umwami wacu Yesu. Ni amahoro. Yesu ashimwe cyane. Uyu munsi ndagarutse ngo twigane ijambo ry'Imana. Ni mwene so Byiringiro Pacifique. Wakibaza uti uyu munsi se tugiye kwiga ku bigerekeranye n'iyihe ngingo? Tugiye kwerekeza amaso yacu ku isomo rimwe riri mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 8 umurongo wa mbere. Ni isomo rivuga ngo umwana w'intama amennye ikimenyetso cya 7, mu ijuru haba hituze nk'igice cy'isaha. Aya magambo kuki yanditse muri Bibiliya? Aya magambo ahuriye he nanjye nawe? Mbese aya magambo yabareba umuntu wese wabaye kuri iyi si? Ese by'umwihariko twebwe abasohoreweho n'imperuka y'ibihe, aya magambo yabavuze iki? Tugiye kwigana icyigisho kivuga ngo urugendo rw'iminsi 7. Uraza kwibaza utese n'urugendo ruva he rujya he? Kuki se rugomba gufata iminsi 7? Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi biraje bidufashe kumva neza iyi ngingo. Reka mbere yuko tujya mbere twicishije bugufi mu mitima dusenge. Mana ikomeye, muremye ijuru n'isi, uri Imana idukunda ntago tubishidikanyaho. Tugushimiye cyane amahirwe wongeye kuduha kugira ngo turebere hamwe ijambo ryawe. Impamvu waryandikishije ntabwo ari ukugira ngo tumenye ayo makuru gusa birangirira aho ngaho, ahubwo ni ukugira ngo ahinduke amasezerano kandi tubasha kwishingikirizaho, bigatuma twitegura mu gihe turi mu isi y'umwijima, twebwe tukaba turi ab'umucyo. Warakoze Mana yacu. Ubwo tugiye kwiga ijambo ryawe rero, reka umumaro waryo ukorerwe mu mutima wa buri wese ugiye kuryumva. Nanjye ugiye kurivuga ntaba ari njye, ahubwo izina ryawe rikuru aba ari ryo rihabwa icyubahiro. Bana nanjye kandi unyobore, n'uwumva iki cyigisho uzamubere umuyobozi kandi umutere kurushaho kugukunda, mbigusabye mu izina rya Yesu. Amen. Iri somo namaze gusoma riravuga ngo umwana w'intama amennye ikimenyetso cya 7, mu ijuru habaho ituze nk'igice cy'isaha. Nubwo uyu munsi ntagiye kwibanda ku bimenyetso no kumenwa kwabyo, ariko bigaragara yuko uyu munsi dusohoyemo turi ku iherezo, turimo gusatira ikimenyetso cya 7, kuko tubayeho mu gihe cy'ikimenyetso cya 6. Ushobora kwibaza uti ibyo uvuga ni ibiki? Reka turebe. Mu gice cya 6 cy'Ibyahishuwe murongo wa 12 hari amagambo avuga ngo mbona amena ikimenyetso cya 6. Ikintu cyo kuzirikana, umwana w'intama Yesu Kristo uvugwa aha ngaha ni umena ikimenyetso, ntabwo ari umumarayika cyangwa undi uwo ari we wese. Nuko mbona amena ikimenyetso cya 6, uwo ni ntama w'Imana. Habaho igishyitsi cyinshi, izuba ririrabura nk'ikigunira kiboheshejwe ubwoya, ukwezi kose guhinduka nk'amaraso, inyenyeri zo mu ijuru zigwa hasi nk'uko umutini iyo unyeganyejwe n'umuyaga mwinshi uragarika imbuto zawo zidahishije. Ijuru rikurwaho nk'uko bazinga igitabo cy'umuzingo, imisozi yose n'ibirwa byose bikurwa ahantu habyo. Iri somo ririmo imigabane 2. Harimo gusohora kw'ibyahanuwe muri uyu murongo imigabane 2. Umugabane wa mbere ni ibimenyetso byagaragaje kugaruka kwa Yesu Kristo ko kuri hafi, byatangiye kuboneka mu kinyejana cya 18 mu mwaka wa 755, nibwo igishyitsi kidasanzwe cyitiriwe Elisabone cyabonetse, kandi cyari igishyitsi gikomeye cyane. Nukenera gusoma ibyerekeranye no gusohora k'ubuhanuzi, uzafate mu biganza byawe igitabo cyitwa Intambara Ikomeye, usome icyigisho cya 17 kivuga ngo integuza za mu gitondo. Rero ibimenyetso bya mbere byerekana ko Kristo agiye kugaruka byatangiye kugaragara icyo gihe. Nyuma y'imyaka 25, ukwezi kwahindutse amaraso n'izuba ririjima, habaho ubwira kabiri budasanzwe. Abantu bagize ubwoba bwinshi, bahagarika umutima, kuko byari ibintu bisa nkaho ari ubwa mbere baye mu mateka y'isi. Ntago bari barigeze babona ibisa nk'ibyo mu gihe cyabanje. Bigaragara yuko n'umuhanuzi Yoweli yari yarahanuye ibyerekeranye n'uwo munsi, kandi koko ibyahanuwe byari bisohoye. Mu yandi magambo,
kumenwa kw'ikimenyetso cya gatandatu gutangira no kwigaragaza kudasanzwe kw'ibimenyetso byo kuza kwa Kristo. Mu cya 833 inyenyeri zaraguye. Ubwo ni ubuhamya kandi n'ibinyamakuru byinshi byaranditse. Muri makeya, umugabane wa kabiri wo gusohora kw'ikimenyetso cya gatandatu kimenwa ni ukubona ijuru rizingwa. Ibyo ni ibimenyetso bizaba mu gihe cy'icyago cya karindwi, bizagaragaza neza ko noneho Kristo yamaze kumanuka kandi ko isi igiye gushyirwaho umutemeri. None rero biragaragara yuko igice cya karindwi cyo kiri hagati yo kumenwa kw'ikimenyetso cya gatandatu ndetse n'icya karindwi, aho Yohana yeretswe Abisirayeli bashyizweho ikimenyetso barokoka. Ndagira ngo nkubwire muvandimwe, gushyirwaho ikimenyetso n'Imana nibyo byonyine bigiye gukingira abantu ibyago bigiye kwisuka ku isi, kandi ntabwo bizagarukira aho ngaho mu gukingirwa gusa ibyo byago, ahubwo Imana izavana abantu mu isi bayiyobotse, abantu bayemeye, abantu bahisemo babikunze kuyoboka Umukiza, bazavanwa mu isi bajye guhabwa ingororano mu ijuru mu rurembo rwera, bazamarayo imyaka 1000. Turaje tubibone, nyuma nibwo bazagaruka. Ntabwo umuntu wabayeho ku isi yarakwiriye kwivutsa umunezero wo kuzabana n'Imana iteka ryose. Ntabwo uku kubaho kw'igihwayihwayi kw'agahe gato nabwo nta byiringiro umuntu afite ko mu isaha imwe iri imbere araba akiriho, ntabwo ari ukwiye kubigurana umunezero w'iteka ryose twateguriwe na Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera. Oya, bisuzume neza. Ni ibiki biri gutuma ukerensa ibyerekeranye n'amahame y'ingoma y'ubwami bw'Imana? Rero ikimenyetso cya karindwi kimenwa, noneho gihita kivuga cyeruye ibigomba kubaho mu gihe Kristo nyirizina yiyiziye. Umwana w'intama amenye ikimenyetso cya karindwi, mu ijuru haba hituze nk'igice cy'isaha. Kuki mu ijuru habaye hituze nk'igice cy'isaha? Nuko Bibiliya iravuga ngo dore arazana n'ibicu kandi amaso yose azamureba. Iyo bavuze ngo arazana n'ibicu, ntabwo ari ibi bicu bisanzwe, ahubwo arazana n'abamarayika bera. Ibicu bivugwa aha ni abamarayika bera. Nusoma no mu gitabo cyitwa Ibyakozwe n'Intumwa, igice cyaho cya mbere, uzabona Yesu azamuka mu ijuru. Amagambo akomeye cyane. Yesu azamuka mu ijuru, umva ukuntu ibyanditswe byera bivuga. Byakozwe n'Intumwa igice cya mbere, umurongo wa 9. Amaze kuvuga atyo, azamurwa bakimureba, igicu kiramubakingiriza. Nusoma mu Bifuzwa ibihe byose, icyigisho kivuga ngo kwa Data ari nawe So, icyigisho gisoza, uzasanga yuko iki gicu cyangwa se ibi bicu byakingirije Umukiza ni itsinda ry'abamarayika bera bari baje kwakira igikomangoma cy'ijuru, Imana yabo. Bari baje kwakira Kristo. Niyo mpamvu ngo hahise havamo 2 muri bo. Muri abo bamarayika bari baje kwakira Kristo, maze baza gusanga izi ntumwa, ababigishwa bari banyinyiriwe. Umurongo wa 10. Bakiraramye batumbira mu ijuru, akigenda abagabo 2 barababonekera bahagaze iruhande rwabo bambaye imyenda yera. Barabaza bati, yemwe bagabo b'i Galilaya, ni iki gitumye muhagaze mureba mu ijuru? Yesu bakuwemo akazamurwa mu ijuru, azaza atyo nk'uko mumubonye ajya mu ijuru. Amen. Uku kuza kwa Kristo niko kuri kuvugwaho mu Byahishuwe igice cya 8 umurongo wa 1. Mu kuri nubwo ari icya 8 ariko gifatanye cyane n'ibice bya kibanjirije nk'icya 7 n'icya 6. Niyo mpamvu aha hari ingingo yo kwitabwaho cyane. Muri iri tsinda ry'abamarayika bari baje kwakira Umukiza, igikomangoma cy'ijuru, havanywemo 2, kuko Kristo ntabwo yifuje gusiga mu gahinda abigishwa be ngo abasige banyinyiriwe, ahubwo abamarayika 2 ngo bari barabanye n'Umukiza bakamuhumuriza, bari barabanye nawe ku isi, kandi n'igihe yazukaga burya bari bari ku gituro cye. Rero Yesu arabatuma ngo nimugende mujye kwita kuri bari abigishwa banjye, mubabaze ngo kuki mukomeje kurarama nk'abafite agahinda. Maze barabaza bati, yemwe bagabo b'i Galilaya, kuki mukomeje guhagarara ndetse mukaba mutumbiriye mu ijuru cyane? Uko mumubonye agenda
ni nako azagaruka. ngo ababigishwa basubiye mu murwa bafite ibyishimo, mu gihe abantu bari biteguye kubabona nk'abantu banyinyiriwe, abantu bacitse intege, abantu bakozwe n'isoni. Bababonye bafite ibyiringiro n'umunezero utarondorwa, kuko bari bahawe isezerano y'uko umukiza wabo agiye kandi azagaruka. Ariko reka mbabwire ikintu gikomeye. Mwibuke Yesu avuga ngo dore nahawe ubutware mu ijuru no mu isi, nuko mugende mwigisha abaremwe ubutumwa bwiza, abemeye mubabatize mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera, kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Nubwo Yesu ari mu ijuru, ariko ari kumwe natwe. Nawe uri kumva kino cyigisho, aho uri burya Yesu arahari kandi ari kumwe nawe. Niyo mpamvu rero ngira ngo babwire ikintu gikomeye. Aha muri iri somo baratubwiye ngo umwana w'intama amenya ikimenyetso cya karindwi, mu ijuru haba hituze nk'igice cy'isaha. Aba bamarayika bera, kuko twabonye ngo dore arazana n'ibicu kandi amaso yose azamureba. Mu ijuru nta mumarayika, ubundi mu ijuru hahora indirimbo. Uko umuntu ku isi yihannye bahanika indirimbo bagacuranga, mu ijuru hahora amajwi aririmba aramya Imana avuga ngo uwera uwera uwera. Hahora indirimbo z'agahozo. Igihe Kristo azaba aje gucyura itorero rye, abantu bamwemeye, abantu bamubereye indahemuka. Mwibuke ko Kristo azazanwa n'uko aba bantu bamubereye indahemuka ku isi, mu gihe gisoza isi izaba ibafitiye umujinya, yifuza kubarimbura ngo ibakure ku isi. Kristo azaza nk'umutabazi. Haleluya! Mbega ukuntu Yesu ari mwiza. Iyo ntekereje kuri ibi bintu numva naguruka nkigira mu ijuru, ariko ntibyakunda. Habaho kubimo kwikunda, kandi Imana ntabwo yabitwemereye igihe nyirizina kitaragera. Rero igihe Kristo azafata umwanzuro wo kuza gucyura itorero rye, abamarayika bose bazamanuka bamushagaye, bazaba baje gucyura itorero. Rero umva icyo ubusobanuro bwa Daniel n'ibyahishuwe, igitabo cyanditswe na Uriah Smith, igitabo cy'itorero ry'Abadiventiste umunsi wa karindwi, kuri paje yacyo ya 349 basobanuye ibyerekeranye n'uyu murongo. Ituza mu ijuru. Ikimenyetso cya gatandatu ntikitugeza ku kugaruka kwa Kristo, nubwo gikora ku bintu bisatira uko kugaruka. Ikimenyetso cya gatandatu ntikitugeza ku kugaruka kwa Kristo, nubwo gikora ku bintu bisatira uko kugaruka. Kitugeza ku kunyeganyega gukomeye kw'ibiriho, kwasobanuwe nko kuzingwa kw'ijuru, nk'uko bazinga umuzingo w'igitabo, kwimuka kw'ibiri ku isi bikava ahantu habyo, n'ukuntu abanyabyaha bavuga ko umunsi w'umujinya w'Imana uje. Nta gushidikanya muri icyo gice biteze kubona umwami agarutse mu bwiza. Nyamara ikimenyetso gihagarara gato kuri icyo kintu. Ku bw'ibyo impamvu yo gutunguka kwa Kristo kugomba gushyirwa mu kimenyetso gikurikiraho, cyangwa se mu kimenyetso cya karindwi. Igihe umwami aba agarutse azana n'abamarayika bera bose. Iri jambo ngo bose uryiteho, urihuze no kuba ituze, no kuba mu ijuru hari ituze mu gihe cy'igice cy'isaha. Igice cy'isaha ni imvugo shusho, ndaje nkubwire ikisobanura. Igihe abacuranzi b'inanga bose bavuye mu rugo rwo mu ijuru bakaza ku isi bari kumwe n'umwami Imana, ubwo abamanutse gusarura imbuto z'umurimo we no gucungura, mbese ubwo mu ijuru ntihabituza? Bitekerezeho neza. Uburebure bw'iryo tuza nitubupima dukurikije igihe cya gihanuzi bwangana n'iminsi 7. Reka ngufashe gato kubyumva neza. Ubundi umunsi mu mvugo ya gihanuzi ni umwaka. Ezekiel 4:6 cyangwa kubara 14:34, umunsi mu mvugo ya gihanuzi ni umwaka. None igice cy'isaha, umunsi ugira amasaha 24, kandi aya masaha 24 umunsi ugira iminsi 360. Bivuze ko isaha imwe ni ugufata iyi minsi 360 ukayigabanya amasaha 24, ugahita ubona ko byibura isaha imwe mu mvugo ya gihanuzi ari iminsi ikabakaba 15. Bivuze ngo iki rero? Igice cy'isaha ni iminsi 15. Bundi hakoreshwa imvugo ikabakaba, ntabwo ibigeze neza. Ni iminsi 15 uyigabanyije kabiri,
kuko igice cy'isaha nyine ni ukugabanya kabiri, ni ibintu byumvikana. Ubwo ni iminsi 7. Iyi mvugo rero ngo iminsi 7 bigaragara ko mu ijuru habaye ituze iminsi 7 muri iyi minsi isanzwe. Mbega ibintu bitangaje! Gusobanukirwa amagambo y'Imana bitera umunezero. Byumve neza, iminsi 7 mu ijuru hari ituza. Abamarayika bose babandi bacurangaga bamanuwe no kuza gucyura itorero, kuko baje bashagaye umwami wabo ari we Yesu Kristo. Byumve neza, iyi ntabwo ari iminsi bizasaba Kristo n'abamarayika kuva mu ijuru baza ku isi, ahubwo ni iminsi abakiranuka, itorero rya Kristo rizafata riva ku isi rijya mu ijuru. Ubwo se icyo kintu uracyumvise nshuti? Reka nkigusobanurire nkoresheje igitabo cyitwa Inama zigirwa itorero, no mu gitabo cyitwa Inyandiko z'ibanze ayo magambo arimo avugwa ngo iyerekwa ryerekeye ingororano y'abakiranutsi. Iri ni iyerekwa rya mbere umuja w'Imana Ellen G. White yagize. Kuri page yacyo ya 48 hari amagambo avuga ngo, noneho igihe Yesu yamanukaga ku bicu agoswe n'ibirimi by'umuriro, ya mpanda ye y'ifeza yaravuze. Ijwi ry'impanda riravuga, ryari riri mu Batesalonike rwandiko rwa mbere mu gice cya 4. Yerekeza amaso ye ku bituro by'abera basinziriye. Ndagira ngo mbabwire, Kristo ngo yerekeza amaso ye ku bituro by'abera basinziriye. Nubona abantu b'Imana basinzira, burya Bibiliya ibivuga ko baruhutse imihati yabo, kuko imirimo yabo ijyanye n'abigenje gute ibakurikiye. Ntago dukwiriye kugira ubwoba bw'urupfu, kuko warunesheje arahari, niwe Kristo Yesu. Abapfuye bazazurwa, bababera cyangwa abakiranutsi, kugira ngo cyangwa abakiranutsi ndetse n'abanyabyaha, kugira ngo bahabwe ingororano z'ibyo bakoze bakiri ku isi. Abera rero bagomba kuboneka mu muzuko wa mbere, mu gihe abakiranirwa bo cyangwa se abanyabyaha bazaboneka mu muzuko wa kabiri. Ibyo abantu bigira bakavuga amagambo menshi, bavuga ngo ngaha azagaruke tumurebe, niba atazi icyo bamukoreye, abo bakobanyi bakobana mujye mubasengera, kandi Imana igira icyo ikorera imitima yabo, kuko ibyo bavuga nabo ntabwo babizi. Rero ngo yerekeza amaso ye ku bituro by'abera basinziriye, nuko yubura amaso ye, azamura n'amaboko ayatunga ku ijuru, ararangurura ati, nimukanguke, nimukanguke, yemwe abasinziriye mu mukungugu mwe, nimuve mu bituro. Nuko haba igisizi gikomeye, ibituro birakinguka, abapfuye bavamo bambaye kudapfa. Ba bantu 144,000 babonye inshuti zabo bari baratandukanyijwe n'urupfu, batera hejuru bati haleluya. Muri ako kanya turahindurwa, tujyananwa nabo gusanganira umwami mu kirere. Uretse gato mbe ngarukiye aha ngaha, ushobora kuvuga uti ibi ngibi ni ibintu nyine by'abadive. Oya, si by'abadive. Umva Bibiliya uko ibivuga. Mu Batesalonike, urwandiko Paulo yandikiye itorero ry'Itesalonike mu gice cya 4, umva amagambo ahanditse, 15. Iki nicyo tubabwira tukibwirijwe n'ijambo ry'umwami wacu, yuko twebwe abazaba bakiriho basigaye kugeza ku kuza k'umwami tutazabanziriza na hato abasinziriye, kuko umwami ubwe azaza amanutse ava mu ijuru, arangurura ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanda y'Imana, nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka. Umuzuko wa mbere ni uw'abakiranutsi, nibo bapfiriye muri Kristo. None bite n'abazaba bariho? Umva neza, maze natwe 17, maze natwe abazaba bakiriho basigaye, duhere ko tujyananwe nabo tuzamuwe mu bicu gusanganira umwami mu kirere, nuko rero tuzabana n'umwami Imana iteka ryose. Nuko mumaranisha imibabaro kubwirana ayo magambo. Bigaragara ko abakiranutsi bazaba bakiri ku isi, Kristo nagaruka bazahindurwa, abasinziriye muri we, guhera kuri Adamu uwa mbere wamanutse mu gituro, cyangwa se reka tuvuge Abeli, kuko Adamu yapfuye nyuma y'umuhungu we bitewe n'uko yari yishwe n'umuvandimwe we. Umukiranutsi wa mbere amanutse ajya mu gituro, kuri uyu munsi azazuka kugeza ku mukiranutsi wa nyuma. Noneho abazaba bakiriho bahindurwe,
dufatanye gusanganira umwami mu kirere. Oh, haleluya! Ibi bintu birakomeye. Igihe Pawulo yabyitegerezaga yandikiye Timoteyo mu gice cya 2:13 ngo Tito 2:13 ngo dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka k'ubwiza bwa Yesu Kristo, ari we Mana yacu ikomeye n'umukiza. Icyampa kuri uyu munsi ukazaba uri mu ruhande rw'abakiranutsi. Ibyo bishobora gushingira ku mahitamo nshuti yanjye wagira uyu munsi. Ntukangwe nuko waba umaze imyaka myinshi uri umukristo. Kuba umukristo imyaka myinshi ntabwo bivuze ngo ufite ibi byiringiro. Kuko ufite ibi byiringiro yiboneza nk'uko Kristo aboneye. Suzuma intambwe zawe. Amahame y'ubuzima uyaha agaciro kangana iki? Ni kangahe ugomera amategeko y'Imana kandi ku bushake? Ni kangahe ukerensa ibintu by'Imana? Garukiraho. Yesu arifuza ko ugira imyiteguro y'abatahajuru. Dukeneye kugira imico y'Imana tukiri hano ku isi. Kristo akeneye kuduhindura tukiri hano ku isi niba twifuza kuzaba abatahajuru beza. Nifurizaga umuntu wese kugira ibi byiringiro byo kuzasanganira umwami mu kirere. Rero umva ukuntu umuja w'Imana yakomeje avuga kuri iyi paje ya 48 mu gitabo cyitwa Inama zigirwa itorero. Nuko twese muri ako kanya turahindurwa tujyananwa nabo bakiranutsi gusanganira umwami mu kirere. Ubu nyine Kristo aragarutse, natwe turahinduwe, abasinziriye barazutse, dufatanyirije hamwe gusanganira umwami mu kirere. Twese tujyanwa mu gicu. Abamarayika b'Imana badukorera protege. Nuko abakiranutsi barazamurwa. Mbega umunsi w'ihumura ukomeye, mbega umunsi uzabunejeje, ariko ni ku bakiranutsi. Abanyabyaha uyu nguyu uzaba ari umunsi mubi cyane. Niyo mpamvu umuhanuzi yigeze kwibaza ngo wifuriza iki umunsi w'Uwiteka? Uyu munsi w'Uwiteka abakiranutsi bazaba bawunezerewe, ariko abanyabyaha bo bazashaka aho bihisha. Wihumurize yuko ibyo bihe biri kera, cyangwa se ngo ko bitazabaho, cyangwa se ngo ko bahereye kera babivuga. Ibyo ngibyo ni nko kwikirigita ugaseka. Wikihumuriza. Ibi tubona hejuru yabyo hari umwami ubiyobora. Ninde uyobora isanzure? Ninde ufashe inyenyeri mu kiganza cye? Ninde ufashe izuba? Ninde ushyira kuri gahunda ibintu byose? Hejuru ya byose hari umuremyi, kandi uwo muremyi ni umwami w'icyubahiro, ni umwami ugukunda, ni umwami wakumeneye amaraso. Burya nubwo umwivovotera, nubwo udashaka kumva ibye, ariko aragukunda. Niyo mpamvu ashobora no kwemera ko icyigisho nk'iki kikugeraho, kuko nawe uri mu batoranyijwe, uri mu bahamagawe. Warahamagawe, ariko gutoranywa ko biri mu biganza byawe. Rero twese tujyanwa mu gicu, kandi tumara iminsi 7 tuzamuka twerekeje kuri iyo nyanja y'ibirahure. Nyanja y'ibirahure ivugwa hangani mu rurembo nyine ni mu ijuru. Iri jambo rero ngo tumara iminsi 7. Mwibuke ko mu kanya tumaze kubona ngo mu ijuru habaye ituze nk'igice cy'isaha. Bigaragara ko hari urugendo abakiranutsi na Kristo umwami wabo n'abamarayika bazakora bari kuva ku isi bajya mu ijuru. Birashoboka cyane ko hari amasomo Yesu Kristo azaba agiye kwigisha abakiranutsi mwisanzure mu gihe cy'iminsi igera kuri 7, aho ku munsi wa 8 aribwo abakiranutsi bazasohora mu rurembo. Reka nkwibutse iki: nta munyabyaha, nta muntu uzagera mu ijuru atararuhutse isabato. Isabato ya mbere tuzayiruhukira mu kirere. Ntabwo nzi neza umunsi Yesu Kristo azaziraho, ariko abantu batagize umugisha n'amahirwe yo kuruhukira isabato mu isi kubera ko batigeze bamenya uwo mucyo. Kuki batawumenye? Hari imyaka y'umwijima, ubupapa bwahanaguye ikintu cyitwa isabato mu isi. Abantu baba batayubahiriza ariko bakunda Imana. Abo bantu bagendaga bakurikije umucyo wabarasiye, ariko
Imana ntabwo yakemerera abantu kuzajya gusogongera cyangwa se kubaho ikiruhuko cy'iteka ryose batararuhutse ikiruhuko cy'isabato. Niyo mpamvu abantu batagize umugisha wo kuruhukira isabato mu isi ngo basobanukirwe n'umunezero wo gusabana na Data wa twese mbere yuko binjira mu rurembo, tuzabanza turuhukira isabato hanze y'umurwa muri iyi minsi 7. Mbega amagambo anejeje. Niyo mpamvu ngira ngo mbwire umuntu wese wowe udakomeza isabato, uretse ko na benshi bayikomeza ntibayikomeza nk'uko bikwiriye. Muri iyi minsi 7 biragaragara yuko abakiranutsi bazaruhukira isabato hamwe, kugira ngo n'abantu batagize umugisha wo kuyiruhukira mu isi, cyane cyane nk'abantu babayeho mu gihe cy'umwijima n'abantu batigeze bagira umugisha wo gusobanukirwa neza ibyerekeranye n'iyi sabato, kuko babayeho igihe kindi baruhuka icyumweru kandi kitanditswe mu byanditswe byera, Imana izabemerera ko iyi minsi 7 mu rugendo rw'abakiranutsi bava mu isi bajya mu ijuru nabo bayiruhuka. Mbega Imana ukuntu ari nziza. Imana iha agaciro gakomeye isabato ku buryo itazemerera umuntu kuyigeramo kugera mu ijuru atararuhutse isabato. Ariyo mpamvu uru rugendo rw'iminsi 7 ruzakorwa. Ndakwifuriza kuzaba muri iri teraniro. Ubwo bwoko bw'Imana buzatabarwa maze Kristo akajyana bamwemeye mu rurembo rwera. Nababwira ibintu byinshi, ariko ngiye kubasomera amagambo ari mu gitabo cyitwa Intambara Ikomeye. Ubwo icyo kuba dukoze urugendo rw'iminsi 7 tuva mu isi wacyumvishije, nibwo busobanuro nyabwo bw'Ibyahishuwe 8:1 bw'ituze rizaboneka mu ijuru mu gihe cy'igice cy'isaha. Nuko abamarayika bose bazaba baje kujyana abakiranutsi, kandi hazakorwa urugendo rw'iminsi 7 tuva mu isi tujya mu ijuru. Ibyigisho Yesu Kristo azaba yifuza kutwigisha mu isanzure no ku yandi masi ataracumuye ntabwo mbizi neza, ariko uwo munsi tuzabisobanukirwa. Rero mu gitabo cy'Intambara Ikomeye harimo icyigisho kivuga ngo gutabarwa k'ubwoko bw'Imana, ni igice cya 40. Umva neza. Kuri paje ya 450 baranditse ngo hagati mu mibereho y'abirengagije ukuri bose. Ese muri iki gihe haba hari abantu birengagiza ukuri? Yego, bagasuzugura ibintu by'Imana ngo niko byahoze, ntabwo babyitayeho, ntibashaka no kubyumva, bumva ari ibintu bitagezweho. Mu mibereho y'abirengagije ukuri bose hari ibihe umutimanama wabo ukanguka, igihe ubwenge bugarura bimwe mu byababaje umuntu, maze umutima ukagira kwicuza by'imfabusa. Ariko se ibyo bimeze bite ubigereranyije no kwicuza ko kuri uwo munsi, igihe bazatungurwa n'ubwoba nk'umugaru, igihe kurimbuka kuzaza nka serwakira? Aya magambo ushobora kuyasanga mu Migani igice cya 2:27. Abashatse kurimbura Kristo ndetse n'abamwizera ubu noneho barahamya ubwabo ikuzo bababonanye. Muri icyo gihe cy'ubwoba bwinshi bumva amajwi y'intungane batangarana umunezero bati, iyi niyo Mana yacu twategerezaga, niyo izadukiza. Aha hari amagambo yabanje y'uburyo tuzabona agacu gaturutse iburasirazuba, ni kuri paje 448, ndetse n'ibizakurikiraho ko aka gacu ni itsinda ry'abamarayika na Kristo bazaba bari guturuka kure baza begereye isi, kandi abakiranutsi bazabona ikimenyetso cyo gutabarwa kwabwo. Rero abanyabyaha bo bazaba bari kubona ibinyuranye n'ibyo ngibyo, bazabona guhabwa ubwiza kwabo bahoze basuzugura, ndetse bazabona ubacumise amacumu cyagiye Kristo yabambwaga akozwe isoni hirya no hino kugira ngo ducungurwe. Ibyo si byo nifuza gutindaho. Rero baratubwira ngo hagati muri ubwo bwihebe isi izaba irimo, imirabyo izarabya, habeho guhinda kw'inkuba, ijwi ry'Umwana w'Imana rihamagara abaziranenge basinziriye mu bituro. Yitegereza ibituro by'intungane
binyanyagiriye hirya no hino hose ku isi, arambura amaboko areba mu ijuru, avuga ijwi rirenga ati, nimukanguke, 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 yemwe abasinziriye mu mukungugu nimubyuke. Mu mpande zose z'isi abasinziriye mu bituro bazumva iryo jwi, kandi abazaryumva bazongera kubaho. Isi yose izategiswa n'imirindi y'ingabo nyinshi kandi zikomeye ziturutse mu bihugu byose, mu moko yose no mu ndimi zose no mu bantu bose. Basohoka muri gereza y'urupfu bambaye ubwiza n'icyubahiro byo kudapfa, batera hejuru bati, warupfuwe, uruburi rwawe ruri hehe? Warupfuwe, kunesha kwawe kuri he? Nuko intungane zizaba zikiriho n'izizaba zivuye mu bituro zihuriza hamwe amajwi yazo, ziririmbana ibyishimo byinshi indirimbo yo kunesha. Bose bava mu bituro bafite igihagararo babyinjiranyemo. Adamu ahagaze hagati yabo rinini, Adamu ahagaze hagati y'iteraniro rinini ry'abazutse, abasumba bose kandi abaruta ubunini, icyakora ari mugufi ho hato ku mwana w'intama. Agaragaza itandukaniro riri hagati y'abantu babayeho mu binyejana byagiye bikurikirana. Nuko abantu bakomeje gusigingira mu buzima, ariko noneho bose bazuka bafite itoto n'imbaraga za gisore kandi zihoraho. Mbere na mbere umuntu yari yaremwe asa n'Imana, atari ku mico gusa, ahubwo no ku ishusho no mu miterere. Icyaha nicyo cyahanaguye ndetse cyenda guhindura burundu ya shusho y'Imana umuntu yaremanywe. Ariko Yesu yazanywe no kutugarurira ya shusho y'Imana twambuwe n'icyaha. Rero azahindura imibiri yacu y'ibisenzegeri maze ayihwanye n'ubwiza bw'umubiri we. Uyu mubiri upfa, umubiri ubora, wangiritse, wahindanyijwe n'icyaha, azawutunganya, uhinduka gahozo kandi uhabwa kudapfa. Inenge yose n'ubumuga bwose bizasigara mu gituro. Amen. Ngibi ibyiringiro by'abakiranutsi. Nubwo bazavanamo igihagararo bajyanyemo ngo Adamu azitegereza abantu bafite nka metero imwe cyangwa munsi yaho, yemwe natwe tuzaba tumeze gutera? Tuzaba tumeze nk'udushishi kuri Adamu, tuzaba turi bato cyane. Adamu azatwitegereza rire, azaba ari amarira adasanzwe, azabonaho icyaha yakoze cyagejeje inyoko muntu. Ariko reka dushime Imana, kuko abantu bazagenda barya ku giti cy'ubugingo, bazagenda bazamurwa, bazasubirana igihagararo bahoranye. Oh, haleluya! Rero nshuti yanjye, amagambo nifuza kugusomera ari hano kuri paje ya 252, aravuga ngo, nuko isengesho Yesu yasabye abigishwa rirasohora, ati, ndashaka ko nabo wampaye Data babana nanjye ahondi, badafite inenge kandi buzuye umunezero utangaje n'ikuzo rihebuje. Yesu amurikira se abo yaguze amaraso, yagira ati, dore ndi hano hamwe n'abo wampaye, abo wampaye narabarinze. Mbega ibitangaza by'urukundo twacungujwe! Muri icyo gihe Imana Data izaba yitegereza abacungwe bavuye mu bise by'urupfu rw'umwana wayo, izababonana ishusho yayo. Amacakubiri yazanywe n'icyaha yakuweho, ububi bwose bw'icyaha bwatsembweho, abantu bongeye gushyikirana n'ijuru. Muri iyi minsi hariho amacakubiri ashingiye ku ruhu, ashingiye ku turere, ashingiye ku bwoko. Ariko ndagira ngo mbabwire ko abantu b'Imana bari mu rugendo rugana mu ijuru bakwiriye kugira imirebere n'imyumvire nk'iya Data wa twese. Nta vangura na rito rikwiriye kubaho ku bantu b'Imana. Niba ubyiyumvamo, niba bikubaho, icyo ni igitero cy'umwanzi. Bisengere, ntawe uzajya mu ijuru umera atyo. Nuko Yesu yakirana abacunguwe urukundo rutangaje ati, nimuze mwinjire mu munezero wa shobuja. Umukiza azanezezwa no kubona abantu mu bwami bw'icyubahiro, bakijijwe binyuze mu mibabaro ye no kwicisha bugufi kwe kugeza ku rupfu. Abacunguwe bazanezeranwa nawe ubwo bazabona abo bakirije Kristo binyuze mu masengesho yabo, imirimo yabo ndetse n'urukundo rwabo rwitanga. Ubwo bazaba gusa intebe yera y'ubwami ikomeye, imitima yabo izasabwa n'ibyishimo bitavugwa nibabona abo bakirije Kristo, kandi nabo bagahindukira bakamukiriza abandi, bose bateraniye hamwe mu buruhukiro bw'ijuru, aho bazarambika amakamba yabo ku birenge bya Yesu, maze bagasimburana bamusingiza ubuziraherezo.
ubwo abacunguwe bazaba bahawe ikaze mu murwa w'Imana. Amajwi yishimwe no kuramya azumvikanira mu kirere. Ba Adamu babiri bazaba bari hafi guhura. Adamu wa mbere ninde? Adamu wa mbere ni Adamu dukomokaho, Adamu wa kabiri ni Kristo. Ba Adamu babiri bazaba bari hafi guhura. Umwana w'Imana azaba ahagaze ateze ibiganza bye kugira ngo yakire sekuruza w'inyokomuntu, ikiremwa yiremeye, hanyuma agacumura ku muremyi we, kandi umukiza akaba afite inkovu ku mubiri we kubera ibyaha by'uwo byamubambishije ku musaraba. Adamu wa mbere arabutswe inkovu n'imisumari mu biganza bya Adamu wa kabiri, ntiyatinyuka kugwa mu gituza cy'umwami we ngo bahoberane, ahubwo yicisha bugufi agwa ku birenge bye, ararangurura ati, umwana w'intama watambwe niwe ukwiriye ikuzo. Mu rukundo rwinshi umukiza aramuhagurutsa, amusaba kubura amaso ngo yongere arebe Edeni yahoze ariye, hakaba hashize igihe kirekire yarayikuwemo. Hari ibintu nsoma nkumva ibintu bimeze nk'urumeza bizamutse muri nge. Reka mbabwire, uyu uzaba ari umunsi utangaje. Kristo azahorana inkovu mu biganza bye, ikintu kizahora kibutsa abakiranutsi, ijuru ryose ndetse n'isanzure ryose, urukundo ruhoraho Yesu Kristo yakunze abatuye isi. Data wa twese yakunze abatuye isi, bigatuma atanga umwana we w'ikinege. Izi nkovu Kristo azazihorana. Nyuma yo kwirukanwa mu murima wa Edeni, ngo Adamu yagize imibereho yuzuyemo imibabaro n'agahinda ku isi. Ikibabi cyose cyahungukaga kikagwa hasi, igitambo cyose cyavushwaga amaraso, guhinduka kose kwabaga ku kiremwa cyose, inenge yose yabonekaga mu butungane bw'umuntu, ibyo byose byajyaga bimwibutsa icyaha yakoze. Yihebeshejwe cyane no kubona gukiranirwa kumukomokaho gukomeza kwiyongera, maze nk'igisubizo cy'imiburo yari yahawe, agahora yumva ibyaremwe byose bimushinja kuba ari we nyirabayazana. Yicishije bugufi kandi yihanganye, uwo mutwaro w'igihano cyo gukiranirwa yawumaranye imyaka hafi 1000. Ibyanditswe muri Bibiliya bivuga ko yaranye imyaka 930. Yari imyaka myinshi, ariko ngo hanyuma yihannye icyaha cye abikuye ku mutima, asigara yiringiye gusa umukiza wasezeranywe, maze apfana ibyiringiro byo kuzuka. Umwana w'Imana yacunguye umuntu amuvana mu buhenebere bwe no mu gucumura kwe. None ubu kubw'impano Yesu atanze, Adamu yasubijwe mu mwanya yahozemo mbere. Ntabwo ari we gusa uzawusubizwamo, ahubwo natwe abamukomotseho bizeye Kristo umukiza wacu, bari bari hamwe muri uru rurembo. Mbega umunsi utangaje, mbega umunsi w'ihumure wegereje. Mukundwa, ndagusabira Imana kugira ngo nawe wihane umaramaje nk'uko Adamu yabigenje, akabaho imibereho igera hafi imyaka 930 atongeye guhemukira umwami we. Nubwo yahoranaga agahinda n'intimba, akabona ibyaremwe byose bisa nkaho bimushinyikiye amenyo ko ari we nyirabayazana, ariko yakomeje kugira ibyiringiro mu mukiza we, apfana ibyiringiro byo kuzuka. Nawe jya wirinda kugira ngo udapfa udafite ibi byiringiro, kandi uzirikane ko isaha n'isaha, umunota ku munota wapfa. Ariko Yesu aravuga ngo ninjye kuzuka n'ubugingo, unyizera naho yaba yarapfuye azabaho. Bidatinze Kristo agiye kugaruka, tugiye kuzakora urugendo rw'iminsi 7 tuva mu isi tujya mu ijuru, kandi Kristo azaba acunguye buheruka itorero rye. Ndakwifuriza kuzaba muri uyu mugabane. Dore arazana n'ibicu, kandi amaso yose azamubona. Reka dusoreze ku isomo riri mu Byahishuwe 22 umurongo waho wa 12. Dore ndaza vuba, nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Uru rugendo rw'iminsi 7 abakiranutsi bagiye kuzakora bava mu isi bajya mu ijuru, ndakwifuriza kuzaba nawe uri muri aba bagenzi. Imana ikugirire neza, amahoro ahebuje rwose y'umuntu yamenya, reka yuzure umutima wawe, ugire ibi byiringiro kandi ubisangiza abandi. Ndakumenyesha ko abahinduriye benshi ku bukiranutsi bazaka nk'inyenyeri. Hari amagambo ntasoza ntabasomeye, n'ubundi ari mu gitabo cyitwa Inama Zigirwa Itorero. Umva ukuntu bavuze, ubwo twese tuzaba twerekejwe mu rurembo muri iki gihe cy'iminsi 7,
tuzaba tumeze gute? Nuko Yesu azana amakamba yatamiriza ku mitwe yacu n'ukuboko kwe kw'iburyo, aduhereza inanga y'izahabu n'imikindo yo kunesha. Kuri iyo nyanja y'ibirahure niho ba bantu 144 bahagaze bayikikije mu buryo bunogeye amaso. Bamwe muri bo bari bafite amakamba arabagirana cyane, abandi bafite atarabagirana. Reka nsome neza. Bamwe muri bo bari bafite amakamba arabagirana cyane, ubwo ni bamwe muri aba bantu 144. Abandi bafite atarabagirana cyane. Amakamba amwe yagaragaraga ko aremerejwe n'inyenyeri nyinshi zitatsweho, n'ahandi ariho inyenyeri nke. Niyo mpamvu dusomye ngo dore ndaza vuba nzanye ingororano ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Nubwo abakiranutsi bose bazahembwa ubugingo buhoraho ijuru, ariko ku bitugu byabo hazaba hariho amakamba agiye atandukanye no ku mitwe yabo, kuko ntago bahwanyije gukora umurimo w'Imana hano ku isi. Ariko rero ntago ngo bizabatera ishyari. Amakamba amwe yagaragaraga ko aremerejwe n'inyenyeri nyinshi zitatsweho, n'ahandi ariho inyenyeri nke. Bose bari banyuzwe rwose n'amakamba yabo, kandi bose bari bambaye ibishura byera kuva ku ntugu kugera ku birenge. Ubwo twagendaga twerekeye ku nyanja y'ibirahure tugana ku irembo ry'umurwa, abamarayika bari badushagaye. Yesu arambura ukuboko kwe gukomeye k'ubwiza, afata kuri ya marembo arimbishijwe imaragarita, akingura urugi rwikaraga ku mapata yarwo arabagirana, maze arwigizayo. Aratubwira ati, mwameshe ibishura byanyu mu maraso yanjye, mwahagarariye ukuri kwanjye mutajenjetse, nimwinjire. Twese turinjira, maze twiyumvamo uburenganzira busesuye muri uwo murwa. Ndakwifuriza kuzaba muri iri tsinda. Reka ubwo umuntu uzabona ijuru azabonye ibintu byose umuntu yakifuza, kandi uzabura ijuru akaba abuze ibintu byose, wifuze kuzaba muri uyu murwa. Ubwo Yesu avuga ngo dore ndaza vuba, nawe ugira umwiteguro. Reka ibintu 1000 biguhuza bikakubuza kwita ku miburo y'umukiza ubitera umugongo. Reka ibintu bituma udakora umurimo w'Imana, ngo wifurize inshuti zawe, abavandimwe, abo mukorana kuzaba muri uru rurembo, bishyirwe ku ruhande, maze utangire ugendane na Yesu. Kandi ugendane na Yesu, icyo uzitaho cyane ni ukumugarurira imitima, ni ukwereka abantu ntama w'Imana ukuraho ibyaha. Reka Imana yo mu ijuru ibigushoboze. Imana ikugirire neza, nanjye ingirire neza. Twese hamwe dufatanyiriza hamwe kwitegura uyu munsi wihumure ugiye kuza bidatinze. Haracyasigaye igihe kigufi cyane, uzaza ntabwo azatinda. Imana ikugirire neza, mbigusabira nanjye mbyisabira mu izina rya Yesu. Dusenge. Urakoze mwamukiranuka, tugushimiye ko waduhaye ijambo ryawe. Ijambo ryawe ni urwandiko rw'inzira rutwereka ibyapa biyobora abagenzi mu nzira igana mu ijuru. Dore utubwiye nuko bizagenda nugaruka. Duhe kugira ibi byiringiro. Reka twe kumva ko ibi bintu ari igipindi. Oya, ibyo wandikishije ni ukuri. Ijambo ryawe ni ukuri, ntago byibeshya. Twe turi abahamya babyo. Reka Mana umwiteguro ukenewe buri muntu wese bateze amatwi iki cyigisho, kandi twiyumvemo ishyaka ryo kukwiyegurira no kugukunda uko wadukunze, kandi tugukundishe n'abandi, kuko ibi byose twirukaho mu isi twamaze kubona ko igihe kizagira bigata agaciro. Abantu ntibabirebe n'irihumye, zahabu zijugunywe zikandagirirwe hasi, amafaranga abantu ntabwo bazaba yareba n'irihumye, ibintu byose turangamira, inyubako z'ibitabashwa, icyago cya 7 kizaba cyazishyize hasi byabaye nk'amase. Reka turangamire ubutunzi buzahoraho. Reka dukunde umukiza wadukunze, kuko niwe ubasha no kuduha ibikomeye kurenza ibindi byose. Urakoze Mana, wateze amatwi kino cyigisho, musabiye umugisha. Ubuntu bwawe bubane nanjye, bisabye mu izina rya Yesu Kristo. Amen.